ndagira ngo uyu munsi dukomeze mu nyigisho yacu yo muri Yoweli ngira ngo abari bahari ubushize ariko reka ndeba abari bahari ubushize turebe abatari bahari turebe uko bangana yuko aribo benshi bagenzi wenda buwande ubuse ndasubiramo ntabwo biri bukundi igitabo cy'umuhanuzi Yoweli nicyo tugiye kwiga ubwo abaje uyu munsi bazatira note siko abanyeshuri mujye mubigenza abaje uyu munsi bazatira note Yoweli nkuko nababwiye ubushize ni umwe mu bahanuzi abahanga bemeza yuko yahanuye mu kinyejana cya cyenda ariko ubwo ni icya munani kuko iyo uri muri 700 imbere ya Kristo ubwo ni ikinyejana cya munani usubira inyuma kubera yuko ubundi mpaka zigibwa kuri Yoweli zimushyira ahantu habiri kubera impamvu imwe kubera ko mu gitabo cya Yoweli nta mwami ugaragaramo uruhande rumwe ruravuga ngo Yoweli agomba kuba yarahanuye mbere y'uko bajya mu bunyage mbere y'uko bajya mu bunyage hari igihe cy'imyaka igera nko kuri 6 ubwami bwa Yuda ubwo ni Isirayeli y'amajyepfo kubera ko ubundi Isirayeli ku ngoma ya Rehoboamu mwene Salomo ubwami bwacitsemo kabiri Yeroboamu mwene Nebati Imana imuhamoko icumi cyangwa imiryango icumi y'amajyaruguru noneho uhinduka ubwami bwari bufite kapitali y'i Samaria nibwo bwakomeje kwitwa ubwami bwa Isirayeli ariko ukagira kapitali yabo ikaba i Samaria nimuzasoma muri Bibiliya ukumva Imana ivuga ngo Samaria mujye mumenya ko ariyo miryango icumi y'ubwami bw'amajyaruguru nimuzumva bavuga Yuda ni imiryango ibiri yasigaye mu majyepfo yari ifite kapitali yabo i Yerusalemu abo nibo basigaranye na Rehoboamu umwe yitwaga Rehoboamu mwene Salomo undi akitwa Yeroboamu mwene Nebati Yeroboamu yatwaye imiryango icumi y'amajyaruguru Rehoboamu atwara imiryango ibiri y'amajyepfo hamwe havamo ubwami bwa Isirayeli ufite kapitali Samaria n'ubundi bw'amajyepfo bwami bwa Yuda ufite kapitali Yerusalemu abo bi Samaria wenda kugira ngo mwongere ikindi mujye mumenya bibiliya zanyu neza iyo mwumvise bavuga ngo abasamaria ubwo bwoko bw'amajyaruguru icumi bwaje kujyanwaho abanyagano n'umwami w'abashuri abavuga icyongereza ngo ni Assyrians abavuga igifaransa na Assyrien ariko mu kinyarwanda babita abashuri bari bafite kapitali yawo yari ininiwe uwitwa Tigurati Peraseri mfite bo bajyanywe n'abami batatu kuko watangiye kubatwara yitwa Sharumanezeri ariko singiye kubajyana muri aya mateka mushobora kuyasoma muri Bibiliya yanyu we icyo yabakoreye yafashe umuryango w'umwami arawica afata abaturage basigaye abacangacanganya n'abanyamahanga noneho bahinduka abasamariya ku buryo mbese ubwoko bwarazimye kubera kubucanga n'abanyamahanga baribagirana niyo mpamvu ubona mu gihe cya Yesu abasamariya babandi bepfo b'i Yerusalemu bitwaga abayuda basobanutse bativanze n'abanyamahanga barabanenaga cyane bakabasuzugura kuko n'ubwoko bwari bwarivangavanze bahinduka ikindi kintu cy'uruvange kitari abayisraeli bwite kitari nabo banyamahanga kiri hagati banasenga nibigirwa mana so ni yo ntuza impamvu rero Yoweli bavuga ngo yaba yarahanuye mu kinyejana cya munani kuko muri icyo gihe mu bwami bw'amajyepfo muri Yuda byo biragaragara ko yahanuraga muri Yuda kuko yigarukaho hari igihe bamaze imyaka 6 umugabekazi witwa Ataliya umwamikazi umugabo we umuhungu we baramwishe mu ntambara noneho nawe yica abuzukuru be yima ingoma buriya aba inzara y'ubutegetsi inyota yabwo yamye ihoraho amaze kwica abuzukuru ajya ku ngoma ayimaraho nk'imyaka 6 ariko icyo gihe Isirayeli nta mwami yari ifite niyo mpamvu Yoweli ntabwo yanditse ngo ku ngoma y'umwami runaka niyo mpamvu rero abahanga bamwe
bamushyira muri icyo gihe abandi bakavuga ati ariko buriya Yoweli ashobora kuba yarahanuye bamaze kuva mu bunyagano bw'Ibaburuni kuko nabwo nta mwami Isirayeli yongeye kugira bavuga ati ashobora kuba yarahanuye mbere cyangwa yarahanuye nyuma y'ubunyagano ariko abahanga benshi nabo ngabo bemeza ko yahanuye mbere kuko hari impamvu nyinshi ntagiye kujyamo reka ne gukomeza kubakerereza icyo ni kimwe twabonye ubushize icya kabiri twabonye nuko ubutumwa bwa Yoweli gubakiye ku kintu kimwe gubakiye ku gitero cy'inzige zaje zona Isirayeli aho nako zona Yuda ariko muri icyo gitero cy'inzige akongera kareba kure akakigereranya n'umunsi w'Uwiteka igihe azabaho imanza imana izacira abantu bose cyorezo cy'inzige n'umunsi w'Uwiteka ngira ngo isomo rikomeye twakuye mu bushize icya mbere nuko icyo Yoweli yahamagariraga abantu ni ukwihana kuko yaravuga ati ibi byago by'inzige byaduteye ni urubanza rw'Imana none Imana iraduhamagarira kwihana hanyuma ibi byago ntibizongere kutugarukaho hanyuma ikindi atindaho cyane ni imbabazi z'Imana akaba ati ni Imana yaduhannye ariko irongera ikagira imbabazi reka rero ngarukiriza ngaho kuko ibyo kwarukwibutsa abatari bahari ibyo twize ubushize ariko abari bahari barabizi yuko twabyize umwanya munini kuruta uyu nguyu ibyo wigishije isaha yose kubyigisha mu minota 10 ubwo abatari bahari barahombye ariko muze gutira note ndagira ngo rero uyu munsi dufatanye Yoweli igice cya mbere kimwe mu bintu ushaka ko muzamenyera abakunda gusoma bibiliya ariko kuba abantu benshi iyo basoma bibiliya bayisoma nabi hari abantu barya bihuta akarya yihuta kuvuga uriya muntu buriya ashobora kuryoherwa n'ibiryo buryo umuntu urya yihuta kuko bo akunda no kurwara munda abantu barya bihuta kunze no kurwara constipation niwe muzi constipation icyo aricyo hari rero nabantu nabo ijambo ry'Imana barirya bihuta agasoma yamara gusoma igice ukamubwira ariko iki gice cyavugaga iki ngo ntabwo mbizi ngo cyakora hari umurongo umwe nafashemo bikubwira ngo uyu muntu ntabwo yigeze yimenyereza gusoma bibiliya neza ubundi buriya iyo ushaka gusoma bibiliya dushobora gusoma umuntu ashobora gusoma texte ukayisoma nanjye nkayisoma cyangwa nkayumva bayisoma barangiza ukambazaho ibibazo nk'icumi byose nkabisubiza kubera iki nakamenyera umuntu ameza muri we ubuntu rero ukuntu ufata akamenyero ko gufata ibintu kugira ngo byihute icya mbere ni basoma text ujye wibaza ngo baravuga miki sibyo ugerageze kumva icyo bavugamo hari igihe usoma text umuntu ukamugurutse bavugaga miki ngo ntabwo mbyibuka nti wari uhari se nari mari none se bavuze ntiwumva ngo numvaga bidasobanutse wasubiramo ugasanga birasobanutse ariko ikibazo yarafite ni ikihe yarategereje ka karongo kamwe ari buze gukuramo nidusoma rero ujye wibaza ikibazo cyamire ubwoze ngo ariko baravuga miki barakivugaho iki baravugamo bandi barabavugaho iki sivyo ibyo byonyine bigufasha kumenya neza nibura iby'ingenzi ugomba kureba ubundi n'abantu bajya biga gusesengura inyandiko barakubwira ngo imbere ya buri kibazo cyose ujye wibaza ibibazo bigera nko kuri bitandatu ariko ubundi ni umunani biba umunani ariko ndababwira iby'ingenzi icya mbere bakubwira mu cyongereza aravuga ngo ni what ni ibiki bavugamo hano icya kabiri bibaza ni who baravugamo bandi cyangwa ninde uvuga sibyo icya gatatu bibaza ni why ibi ngibi barabivugira iki sibyo baravuga ibiki baravuga nde barabivugira iki akenshi rimwe na rimwe byo nta nubwo bikunze kuba bikomeye cyane babivuze bate harugo Imana ivuga ibintu neza how babivuze bate ariko n'igihe Imana ibivuga
kabivuga irakaye cyangwa kabivuga neza ibyo nabyo iyo ton yashyizemo igufasha kumva neza icyo washaka kuvuga kindi kibazo gikomeye cyane cya when and where icyo ibyo bibiri byo byavuzwe ryari byavugiwe hehe ariko muri kibazo abantu benshi batajya bakunda kwibaza nicyo mu cyongereza bita so what ibi barabivuze ngo dukuremo ayahe masomo barabitubwira ngo dukuremo ayahe masomo burya no mu ishuri igitandukanye abanyeshuri b'abahanga nabo baswa hari abantu biga ibintu akabirya uko byaje bisa akarya yihuta akiga yihuta ibiformira akabishyira mu mutwe ibintu byose hanyuma wahindura makano gatoya ikizamini kikamutsinda ariko yamara kubyiga cyane cyane buryo abanyafurika twebwe ni nako twiga icyo kibazo kitwa so what ariko ibinda byiga ngo nzabikoresha iki buriya ari ikintu abazungu bakoze bakanadushobora neza bakaturangiza ntabwo bigeze baduha kwibaza ibyo ngibyo ngo bimara iki ibindi mu kwiga nzabikoresha he uziko ngo hari ibintu nize kugeza uno munsi nibaza ahantu bikora ahabwo cyane cyane nk'abantu bizi imibare murabizi yego rimwe na rimwe urashishoza twebwe twigaga ibintu byose bibaho ariko ubu ngo ibyo nkoresha uziko nataye igihe cyanjye nize physique niga chimie minerali na organique ubu ngo ubizanye byose kabisa ndagerageza ndangije niga geography ibihugu byose biba ku isi n'amakapitali ya byose nari inyaza n'ubu ngo wamenshi ndayamenye niga histoire y'ibihugu byose niga ikilatini literature y'ikilatini yose nshyira mu mutwe niga culture greek abami b'abagiriki babayeho ko bagiye bagira ndunda mu mutwe byose nyine shyiramo fata hanyuma bino bizi nkibaza ariko biriya bintu byose nabyigaga ngo bimara iki nk'ubu ngubu mbajije imibare nize imibare yo twarize byose bibaho bya bintu byose mwiga kuko examen officiel twakoraga yari y'aba scientifique higa za calcule matriciel ukiga fonction zose zibaho kuri degree zingana iki kwiga gukarikira za koni na za hyperbole na za parabole none se gende pastori za parabole kare kigutangaza ndacyabyibuka hari je abana biwanje bigaga ibintu amaformule yabananira za limit na za derive nkabwira ibintu vurimo nibyo byabanani kandi ndi pastori nabyigaga ngo nzabimarisha iki byagize akamaro ndabafasha kangahe se ntibarangije ariko iyo ndimo kubabwira ikibazo ntabwo mwumva aho mbajyana hari abantu basoma bibiliya nabwo barangiza ntiyibaze ngo ariko ibi bintu maze gusoma imana yabishyize hano ngo bimarire iki so what icyo kibazo rero nicyo gitandukanya abahanga n'abaswa ibindi byose rwose buriya n'abateolojiye njya uzi kugenda ukigishwa n'umuteoloji ufite PhD mwava mu ishuri ukabona kongeje itabi arazo uriya muntu nibura ntiyize na biyoloji ngo amenye ko itabi ryica ibihaha ukagenda pastori ibi ngibi mwose byose mwumva birimo gusenya insengero zacu amatorero yacu ubu noneho yashize satani yayirayemo biricwa n'iki no kutamenya ibyanditse hano ntabwo abisoma ngo abuye atari ko so what ibi ngibi birambwira iki so iyo rero tugiye gusoma reka nihute igice cya mbere ndagira ngo mwibaze ibibazo gusa ni bitatu ikibazo cya mbere ni ibiki Yoweli yibutsa abantu be ni ibiki Yoweli yibutsa abantu be ikibazo cya kabiri ni bande babwirwa kandi barasabwa gukora iki uraza gutangara Yoweli yanditse text yo wajya bita rukomatanya ni bande babwirwa kandi barasabwa gukora iki
kibazo cya gatatu Yoweli twakuramo ayahe masomo igice cya mbere gusa kuva ku murongo wa mbere kugeza kwa 20 ndahabasomera mwe mushakemo ibyo bintu bitatu ni ibiki Yoweli yibutsa abantu be icya kabiri ni bande babwirwa kandi barasabwa gukora iki icya gatatu twebwe muri kino gihe cyacu Yoweli yanditse ikinyejana cya 8 imyaka 830 na mbere ya Yesu twe turi mu myaka 2000 na nyuma ya Yesu so hagati yacu na Yoweli haciyemo imyaka 300 umuntu wabayeho 3000 years ago haciyemo imyaka 300 yatwigisha iki muri kino gihe cyacu iyo dusomye Yoweli igice cya mbere dusigara nahe masomo yatugirira umumaro nibyo tugiye gukora twihuta nkabasomera namwe mwandika ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yoweli mwene Petuel by the way ndende kubibutsa yuko Yoweli bivuga ngo Uwiteka niwe mana sibyo Uwiteka niwe mana nicyo Yoweli bivuga uzumva umuntu witwa Yoweli cyangwa Yoweli uzamenye biravuga ngo Uwiteka niwe mana ko ari ijambo ryose ririmo eli mu gihe burayo ni imana hanyuma Yoweli ni short ya indi ya Yahwe is God Yahwe niyo mpamvu handi bajya bavuga ngo imana yitwa ya buriya babahinnye bakavuga ya Yoweli bivuga ngo Uwiteka niwe mana ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yoweli mwene Petuweli avuga ngo iki mwabasaza mwe nimwumve ibi kandi mutege amatwi abatuye mu gihugu mwese mbese hari bimeze nk'ibi byabaye mu gihe cyanyu cyangwa mu gihe cy'abaso mubitekerereza abana banyu kandi abana banyu bazabitekerereza abana babo nabo bazabitekerereze abuzukuruza ibyashigajwe n'uburima byawe byariwe n'inzige kandi byashigajwe n'inzige byariwe na kagungu n'ibyashigajwe na kagungu byariwe n'ubuzukira abantu bavukiye mu mujyi ndabarahiye niba muzi inzige zo nanjye sinzizi kuko twebwe ibyo tuzi biriya ni senene ntabwo ari inzige zira ni senene zira ziguruka ntabwo ari inzige zira ni senene inzige ni nini ntabwo zimera nk'isenene inzige ni ibindi byo ntabwo urazibona nawe niwe rugushakisha udutoya utwo ngutwa ariko ntabwo ari inzige bo reka tuvuge ko ari inzige utwo dutoya ntabwo ndatubona ariko ngo turya amashaza tukayamara niko vie yambwiye ibyo ari byose uburima ariko ntabwo mubuze ibyashigajwe n'uburima byariwe n'inzige ibyashigajwe n'inzige byariwe na kagungu umuntu utarabaye ahantu habi bijumba ntabwo azi kagungu ibyashigajwe na kagungu byariwe n'ubuzukira nimukanguke mwabasinzi mwe murire namwe bamwe b'inzoga mucuru umuborogo muririre vino iryoshye kuko muyiciweho mu kanwa kanyu kwa heri na byeri kabisa abajyaga banywa kagwa kirabiranya yararumaze mbese ubwo ndabishyira mu mvugo y'uyu munsi abikundiraga kagwa kirabiranya yararuriye kuko ubwoko bukomeye kandi butabarika buteye igihugu cyanjye amenyo yabwo ni nk'imikaka y'intare kandi bufite ibijigo nk'iby'intare z'impfizi gononye uruzabibu rwanjye n'umutini wanjye bwarawushishuye burawukokora rwose burawutema amashami yawo ahinduka umweru aha wenda kugira ngo mutaza gutindamo mukavanga za comparison izi nzige na kagungu n'izimana yita ubwoko bukomeye kandi butabarika kugira ngo bize kuborohera kubyumva hano ahindura inzige na kagungu kuko arahana avuga ngo nabateje zangabo zanjye zikomeye arizo zitwa inzige na kagungu so mugume muri byo ngivyo ntimuze gushaka abanyamahanga boroga nk'umwari wambaye ibikigunira
kuko yapfushije umugabo w'ubugeni bwe. Ituro ry'ifu n'ituro ry'ibyo kunywa byaciwe mu nzu y'Uwiteka, abatambyi bakorera Uwiteka baraboroga. Imirima yononwa, igihugu kirirabuye, kuko imyaka yangijwe na vino y'umuhama yakamye kandi amavuta yayo yabuze. Ni mu mwarwe mwabahinzi mwe, namwe abahingira inzabibu ni muboroge, muririre ingano na sayire kuko imyaka yo mu mirima irumye. Uruzabibu rwumye n'imikindo nayo n'ibiti by'amapera ndetse n'ibiti byose byo mu mirima byumye, kandi umunezero ushira mu bantu. Mwabatambyi mwe, mwambara ibigunira murire, namwe abakora ku gicaniro mu buroge, nimuze mukeshe ijoro mwambaye ibigunira, mwabakorera Imana yanjye mwe, kuko ituro ry'ifu n'ituro ry'ibyo kunywa byaciwe mu nzu y'Imana yanyu. Mutegeke kwiyiriza ubusa, muhamagara iteraniro ryera, muteranye abakuru n'abatuye mu gihugu bose baze ku rusengero rw'Uwiteka Imana yanyu, mutakira Uwiteka. Tubonye ishyano kuko umunsi w'Uwiteka ugeze hafi, uzaza ari uwo kurimbura kuvuye kwishobora byose. Mbese ibyo kurya ntibyaduciriwe imbere tubireba, umunezero no kwishima bigashira mu nzu y'Imana yacu? Imbuto zumiye mu mayogi, ibigega birimo ubusa, ibigonyi byarasenyutse kuko imyaka yumye. Yemwe, nimwumve ko amatungo aboroga. Amashyo y'inka yananiwe kuko yabuze ubwatsi. Imikumbi y'intama yanyukiwe. Ayiwe Uwiteka, ni wowe ntakira kuko umuriro watsembyeho ibyanya byo mu butayu, kandi birimo iby'umuriro byatwitse ibiti byose byo ku misozi. Ndetse inyamaswa zo mu ishyamba nazo zirakwifuza, kuko imigezi y'amazi yakamye kandi umuriro watsembyeho ibyanya byo mu butayu. Yego, baratubwira ibiki? Barabwira abande? Barabasaba gukora iki? Ibintu bitatu twakuramo ayahe masomo. Baratubwira ibiki? Habaye iki? Ijambo ni iryanyu, munshakire irindi microphone, hanyuma uzajya amanika aze hano azanye na Bibiliya ye, utayifite aze gutegereza tugeze ku mwanya w'amasomo, wenda bizatuma mufata umuco wo kujya muzana Bibiliya zanyu iyo muje guterana. Ntihagire untunguka imbere adafite Bibiliya. Nunaza ndareba hirya ubanze uyitire, kugira ngo utaza kutubwira ibyo tutasomye. Baratubwira ibiki? Uratubwira umurongo biriho, hanyuma tubwire icyo bavugamo. Baratubwira ibiki hano? Yoweli yavugaga ibiki? Yababwiraga ngo ibiki, ngo ibiki, ngo ibiki, mbere yuko tureba yabwiraga abandi? Ndashaka umuntu wihuta. Niba mwasomye kandi nabahaye duvuari yo kuzasoma, mutebuke mwihuta turebe Yoweli abwira bande, ababwira iki bande? Turabakurikiza rero, ni ibiki Yoweli yibutsa abantu? Akomeje mwihuta nkaho mu kinyejana cya 2021. Ntabwo turi mu kinyejana cya 9 mbere ya Yesu, mu gihe cya Yoweli, icyo gihe bagendaga n'amaguru. Muracyari muri analoga kabisa. Abo murumva umuntu urimba ngo I'm going digital, uri muri analoga. Yesu ashimwe. Amen. Nahisemo kuza kugenda asubiza ibibazo bibiri. Subize kimwe, ni ibicya tubwira. Icya kabiri ni banda bwira abo baduharire. Impamvu nari navuze ngo ndashaka gusubiza kimwe, icya mbere n'icya kabiri, uko nagiye mbibona ni uko nagiye mbona ababwira nyine akaba aribwo mbasha kubona ibyo ababwira. Ariko hari ikibazo kimwe cyari bose bari bahuriyeho, nicyo ngira ngo duhereho. Okay. Bose icyo arimo kubabwira, arimo kubabwira ko ari ikibazo gihari cy'icyorezo kirimo gutera mu gihugu, cyagaragaraga nk'inzara izaturuka kuri Kagungu cyangwa se ku
nzige cyangwa se ibyo yari yise igitero cyari kuza kikona ibintu byose byari biri mu gihugu cyaje kikona ibintu byose byari biri mu gihugu hanyuma kigateza inzara kuri buri muntu wese icyo gihe wari uhari ku buryo ari umuntu wanywaga vino icyo gihe umusinzi yari kubura ikintu anywa ari umuhinzi ntago yari kubasha kubona umusaruro kuko Imana yababwiraga ngo barere kuko ibyo byo mu mirima byose byononekaye ari umutambyi wo mu rusengero Imana yaramubwiraga ngo ituro ntirizongera kuboneka rwose nawe nashaka yihanagure hanyuma we agahabwa ubutumwa bw'umwihariko bwo guhamagarira abantu kuza bakiriza ubusa bagasenga kugira ngo ahari Imana igire icyo ikora kuri icyo gihe icyo rero bari barimo babwirwa bari bariho babwirwa icyago cyari gikomeye cyo guteza inzara mu gihugu kandi iyo nzara yari kuza nyina ari igitero Uwiteka agaragara yerekana nk'igitero gikomeye avuga ko ari ingabo ze zari zikomeye murakoze wowe ndumva bishyira mu gihe kizaza kandi byararangiye reka twumve undi nta wundi wendaga kumwunganira nari ngiye kugusubizayo nabonaga bibiliya bitagaragara neza mbona urayifite murakoze urayitwa mahararie we witwa nde nge nitwa Nkurunziza Robert icyo nabonyemo hano turabwirwamo igihe ibihe cyangwa igihe cy'amakuba cyangwa ibyago byabaye kuri buriya bwoko noneho Yoweli kugira ngo abisobanure neza yabajije abasaza ababaza ati se hari ibintu byaba byarabayeho bimeze nk'ibi ngibi rero icyo nabonyemo hano kuri cya kibazo cya gatatu ibindi byo muharariere yari yabivuze kibazo cya gatatu ku murongo wa 13 niho yatanze solution ari ryo somo gyewe nakuyemo uyu munsi ni ryo somo nari nakuyemo rivuga yuko yabwiye abatambyi ngo nibapfukame basenge kandi bategeke n'abantu bose kwiyiriza ubusa bivuga yuko n'uyu munsi hari ibyago bitubaho yaba ku gihugu yaba ku muryango wawe yaba ku itorero ryawe cyangwa ku itorero muri rusange icyo ibyo byago bishobora kutubaho bishobora kuba byaratewe n'ibyaha cyangwa bigaterwa n'ikindi kintu ariko igisubizo cyangwa solution nabonye nuko ari ugupfukama tugasenga Imana amen turaje tubanze dusubire inyuma turebe abantu Yoweli yabwiraga ariko kugira ngo hatukwe kuhatinda kandi ho hasobanutse cyane mwanze mwumve icyari cyabaye kubera yuko Yoweli mahararieri yavuze ati n'icyago cyendaga gutera ariko cyari cyarabayeho arabwira ngo ibyashigajwe n'uburima byariwe n'inzige ibyashigajwe n'inzige byariwe na kagungu n'ibyashigajwe na kagungu byariwe n'ubuzukira icyo ni iyo niyo problem so igihugu cyose nta kintu na kimwe cyasigaye ngira ngo hari iyo abantu ibyago bitera nkuko Robert yaravuze arabwira ati ubu ngubu hateye nkongwa sivyo ijya mu bigori amfite nkongwa nta nubwo iri hano mu Rwanda honyine no muri zagana na za Nigeria hano hose hari ibigori n'ibisheke n'iki ubu nkongwa yabaye nkongwa muri Afrika ariko nkongwa ije isanga n'ubundi mu minsi ishize mu rutoki haradutsemo kirabiranye ariko no muri icyo gihe nanone mu myumbati harajemo kabure ubwo ntihabuze n'ibindi bigenda byifiritira ni inda zo ku nturusu mwari byumvise ko muri kino gihe rwose ikintu cyitwa inda zamaze inturusu noneho abantu b'imana bakicara bakumva ni normal inda z'inturusu ubundi mwari mwarazumvise noneho iyo yarakavuga ati ngaho abasaza nimwumve ibi mutege amatwi abatuye mu gihugu mwese mbese hari ibimeze nk'ibi byabaye mu gihe cyanyu
cyangwa mu gihe cyabaso mwigeze mumva inturusi zirwaye inda mwigeze mumva urutoki rwarwaye kirabiranya na za nkongwa zari zisanzwe zibaho ariko nizo zatubuzaga gusarura ibigori ndetse twabisangiraga nayo none haje nkongwa iteye ubwoba nyine y'ubundi bwoko mwigeze mumva ahantu inturusu zuma kubera ko zarwaye inda Yoweli rakaniga avuga ngo iyo cyago umurongo wa 16 n'uwa 18 aravuga ngo mbese ibyo kurya ntibyaduciriwe imbere tubireba umunezero no kwishima bigashira mu nzu y'Imana yacu imbuto zumiye mu mayogi ibigega biri mu busa ibigonyi byarasenyutse kuko imyaka yumye wari wabona urutoki rwarwaye kirabiranya cyangwa imyumbati cyangwa inturusu zarwaye inda exactly iyo desolation iyo image ibintu byumye bimeze nabi n'ibindi hanyuma ababwira rero nibandi abavugiriza induru akabwira ati rwose pe muri ikomereje kategori y'abantu bagera nko kuri bane wababonye azatubwire noneho dukuremo amasomo bariho dutinda abantu ubwo groupe enye z'abantu tambukuze hano Alex ntabwo bavugira aho ngaho mu ntebe ushaka kuvuga aratambuka akazi imbere akavuga uwo muziki uri hanze cyangwa uri mu rusengero ndatekereza yuko abantu yabwiraga ugende utubwira buri groupe utubwire n'icyo yayibwiye groupe ya mbere mbona yabwiraga abantu bakuru aha arabwira ati nimwite kuri ibi ati se byaba byarabayeho igira icyo ari cyo cyose nge natekerezaga yuko ibintu byabaga ariko ntibabyiteho abantu bakuru ngo babisobanurire abana cyangwa se abandi bantu mbe babyiteho be kugira ngo niko bisanzwe ya ni groupe ya mbere ya kabiri gitubwira n'imirongo kugira ngo abantu bashobore gukurikira ku murongo wa kabiri niho nayo wasoma vuge ngo umurongo wa kabiri aravuga ngo arabwiraho ni gutyo umuntu yiga no kwigisha neza nuko nasomaga icyongereza n'icyo na eh wasomaga icyongereza ntacyo komeza ubwo ari icyongereza kane kukugora groupe ya kabiri iri ku murongo wa gatanu aho yabwiraga abasinzi avuga ati nimukanguke kandi murire ati kuko divayi iryoshye ati nayo yamaze kwangirika cyane iyindi groupe nabonye ni groupe yabwiraga abantu bose ati nimurire ku murongo wa munani ati murire nk'umugore muto upfushije umugabo washaka kumushaka arongera groupe yindi iri ku murongo ndumva bari baraba abayobozi abashumba b'itorero abatambyi ku murongo wa cyenda ndatekereza ko ari ibyo nabonye Imana ibaho umugisha harimo abandi basigayemo nta wundi wabonye abandi basigaye asizemo oya mwivugira mu matamata mu mujyi utambuka uzuvuge ariko bakumva unagaragare hari indi groupe imwe isigaye hanyuma tukaba turabarangije nabitwa bake kubohe murongo ku murongo wa 11 ndabona aka kantu ngaho reka ngo haleluya sashimwe ngana nawe muzabyumva ntangiye kujya nshyiramo kari ku murongo wa 11 ngo ni mu mware mwabahinzi mwe naho yabwiraga abahinzi ngo namwe abahingira inzabibu hanyuma usimbutse ku murongo wa 13 barabwira abahinzi mwabahinzi mwe mwambare ibigunira cyangwa n'abatambyi abatambyi abo yabavuze
ngira ngo ntawe nabonyemo abasaza abana nabahinzi nabatambye sabaho umugisha so izo ni kategori nye z'abantu kandi buri kategori ifite ubutumwa bwayo abantu aheraho ba mbere ni abasaza kandi ni ibintu bikomeye cyane kwabwira abasaza akabanza akabaza ngo ariko ubundi biharugo mwigeze mubibona haba mu gihe cyanyu haba mu gihe cya baso noneho namwe ubwo mubibonye ari bishya ngo mubizirikane mubibwire abana banyu kandi muzabihanangirize nabo bazabibwira abana babo nabo muzabihanangirize bazabibwire n'abuzukuru banyu bajye bibuka turaza kubona impamvu hanyuma groupe ya kabiri abwira nabanywa ibinzoka bamwe bahora bidamarariye kwabwira utari ku bintu birakomeye ngo zanirinda hosha utari ko utinyemari ibintu bimeze nabi ngo nta gihisi itagenze gutya n'ubundi zahora idandabirana burya abasinzi niba hariho abantu batagira ikibahangayika niba ariko navuga aho ati namwe mwabasinzi mwe mwitonde kuko ejo divayi ntayo muzasanga mu kibindi namwe nimuze mu buruge murire hamwe n'abandi sibyo groupe ya gatatu abwira abatambyi ubundi abatambyi nibo bagombye kuvuga ati twebwe twizeye imana yacu aravuga ati mwabatambyi rero namwe mu byitondemo kuko ibyo kurya ubi bya 10 n'amaturo nabyo mu nzu y'Uwiteka bigiye kuba abana bike iyi nzara yateye twe turabimenye tubimenyera he hariya mu giseke buri amezi aba mu maturo make nuko kurimo kwezi kwa 11 no kwezi kwa 5 kubera iki kubera ko iki ni igihe mu gihugu hose ibiryo biba byarabuze genda kwera yego ariko bidahari nimujya mwumva hano mu giporoso anabwira ngo amafaranga yarabuze ubu nyine mu Rwanda hose niyo songo amafaranga yarabuze uri yari amafaranga yabuze ntano no mu giseke yarabura uretse ko rimwe na rimwe natwe tubikora ku bwende ndavuga abakristo kuko imishahara ntabwo iba yahagaze ariko rimwe na rimwe irakererwa buriya nuko ntabwo muzi biba bibera hirya no hino hari igihe rwose y'amafaranga nk'uko yabuze neza bamwe bafunga business abandi bagafunga amaduka abandi ndetse no mu turere kubera ko imisoro iragabanuka hakaba igihe no guhemba naho bibagora ariko bamarariye batubwira niba n'imisoro nabi itabafekte kuko nahubwo bakwiye guhaguruka bakarira kuko baterega namwe n'abakora muri Rwanda Revenue muhagurukiye murire kuko imisoro yagabanutse